Turabasuhuje mu mwese mwumva Radio Rwanda muri aka kanya tubagezeho muri make amwe mu makuru yavuzwe muri iki cyumweru dusoza kuri mikoro murumva Jean Damascene Manishimwe. Duteruri gahunda tuvuga ko muri iki cyumweru u Rwanda rwakiriye inama mpuzamahanga ku bukerarugendo, inama yari ibereye bwa mbere ku mugabane wa Afurika. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabwiye abitabiriye iyo nama ko mu myaka ikabaga 30 ishize u Rwanda rwanyuze mu mateka asharira ubwo amahanga yareberaga kure mu bwoba ubw'abantu bahahungaga, ariko abanyarwanda bakanga guheranwa n'ayo mateka. Yagaragaje ko batekereje kubaka igihugu buri wese yisanga mu mahoro afite agaciro, ariko nanone amahanga yose yifuza gusura hari nako batekereje ubukerarugendo nk'imwe mu nkingi zikomeye z'ubukungu bw'igihugu. Kubungabunga ni imwe mu ngamba zacu zigamije kurushaho kubaka ejo hahamye. Twishimira ko ubu noneho pariki ya Nyungwe ari umurage w'isi. We're also investing in the infrastructure. Ikindi kandi dukomeje gushora imari mu bikorwa remezo ndetse no mu bumenyi mu kwakira ibikorwa binini by'imikino nka shampiyona y'umukino wa basket muri Afurika. Ku rwego rw'isi, urwego rw'ubukerarugendo no gutembera rwarazanzamutse mu buryo bufatika. Ariko kandi ikiguzi cyo gutembera abantu baza muri Afurika ndetse no gutembera muri Afurika ubwaho biracyari imbogamizi. Perezida Kagame yasobanuye ko uyu munsi ibihumbi by'abantu basura u Rwanda buri mwaka bakishimira ibyiza karemano birutatse kwitabira imikino inyuranye n'inama zo ku rwego mpuzamahanga. Yavuze ko u Rwanda rwashyize imbere ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano yo guhuza ikirere muri Afurika, gukuriraho Abanyafurika inzitizi za viza kimwe n'abandi banyamahanga benshi. Perezida Kagame kandi asanga Abanyafurika bagize isoko rikomeye ry'ubukerarugendo ku rwego rw'isi. Africans are the future of global tourism. Abanyafurika ni ahazaza h'ubukerarugendo ku isi. Uko bari mu cyiciro cy'ubukungu hagati bakomeje kwiyongera ku muvuduko wo hejuru mu binyacumi biri imbere, tugomba gukorana bya hafi n'abafatanyabikorwa nkamwe mu gukomeza kubaka Afurika nk'ahantu hasurwa cyane na ba mukerarugendo ku isi. Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nawe yitabiriye iyo nama yagaragaje ko ntawatandukanya Afurika n'ubukerarugendo. Yerekanye ko ubukerarugendo bufite uruhare rukomeye mu bukungu bw'ibihugu bya Afurika kandi ko ingero zihari zihamya ko Afurika yakwifashisha ubukerarugendo mu kuzamura ubukungu no guhanga imirimo. Yagaragaje ko Afurika ikwiye guteza imbere kandi ubukerarugendo burambye. Afurika igomba gushyira imbere ibikorwa by'ubukerarugendo biramba hagabanywa iyangizwa ry'ibidukikije mu bukerarugendo, guteza imbere ibungwabungwa ry'umutungo kamere no gushyigikira ibikorwa by'imishinga y'ubukerarugendo ishingiye ku baturage. Twe muri Afurika dukwiye gushyira imbaraga mu bukerarugendo bushingiye ku rusobe rw'ibinyabuzima biteza imbere ingendo zizirikana ahantu h'umwimerere, kugira uruhare mu kubungabunga ibidukikije binatanga umusanzu mu bukungu mu buryo burambye ku baturage. Tutaraza kuri ingingo yerekeye ubukerarugendo kandi tuvugiye ku muyobozi mukuru w'ikigo cy'abafaransa Accor Hotels. Yatangaje ko iki kigo giteganya kugura yahoze yitwa Hotel Umubano Meridia i Kigali. Uyu muyobozi witabiriye inama mpuzamahanga ku bukerarugendo yaberaga i Kigali yanavuze ko bateganya gukora n'indi shoramari mu Rwanda. Turimo gukora ku mushinga w'ubwato mu kiyaga cya Kivu, ndetse urebye ubwo bwato burahari, byaratunganyijwe ku bufatanye n'itsinda rya Mentis ndetse n'abandi bashoramari b'Abanyarwanda. Twanafunguye hoteli Mentis eshatu hano mu Rwanda. Turateganya no gufata hoteli yahoze yitwa Hoteli Umubano Novotere ikaza kuba Meridien, tukazayigira Movian Peak. Urebye ntabwo hari aho gusa duteganya guhagararira, urebye Akoro yashoye imari hamwe n'abandi bafatanyabikorwa, kandi ni amafaranga menshi angana miliyoni 500 z'amadolari. Ayo yose n'ubundi ni ishoramari ryo muri uru rwego rw'amahoteli mu Rwanda ndetse n'ibihugu byegereye u Rwanda. Rero bishobora gutwara igihe kinini, bishobora no kuba imyaka 20. Ndabizi ko bishobora kutunguka, ariko ntitwareka kugerageza kuko twanabikoze muri Amerika. Ubwo dukomoje ku butwererane n'amahanga kandi bituge no kuri iyi nkuru y'ikigega mpuzamahanga Global Fund kirwanya SIDA, igituntu na malariya,
cyavuze ko cyiteguye kwagura ubufatanye na Leta y'u Rwanda mu rwego rw'ubuzima. Nyuma y'ibiganiro umuyobozi nshingwabikorwa iki kigega Peter Sands yagiranye na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Together, huge progress has been made, particularly with. Kubufatanye, byinshi byagutse byagezweho. Twavuganye ku cyakorwa ngo ibyagezweho bikomeze kujya mbere no gukuraho izi ndwara zihungabanya ubuzima bw'Abanyarwanda. Twanagarutse kuri imwe mu bikorwa dufatanyamo na Minisiteri y'Ubuzima mu kongera imbaraga z'urwego rw'ubuzima, yaba kuboneka k'umwuka wa oxygen mu buvuzi, kongera imbaraga muri gahunda y'ingobyi z'abarwayi cyangwa gushyigikira kuzamuka k'umubare w'abakozi bafite ubumenyi buhanitse bwo kwa muganga, abaganga, abaforomo, ababyaza, abatekinisiye mu buvuzi n'abandi. Minisitiri w'Ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana yagaragaje ko uretse kongera ibikoresho byo kwa muganga n'ibindi bikorwa remezo, ikigega Global Fund giye kunganira gahunda yo kuzamura umubare w'abakozi wo kwa muganga yatangijwe na Leta y'u Rwanda. Hari rero gahunda y'igihugu yagarutseho kenshi yo kongera umubare w'abakora kwa muganga, yiswe kane gukwa kane cyangwa se 4x4, ko kwigisha benshi bavura mu byiciro byose kandi tukababona mu gihe gito kitarenze nko mu myaka ine nibyo twihaye. Na Global Fund rero yemeje ko igiye gutera inkunga gufasha muri urwo rugamba, kuko babona ko ari ikintu kizaba impinduka ikomeye cyane mu kubaka urwego rw'ubuzima, gushobora kubaka amazu ariko idafite abantu bayakoreramo bashoboye kandi ku rwego rwo hejuru cyane, ntabwo wagera kuri byinshi. Muri uyu mujyi w'ubutwane kandi u Rwanda n'Ubufaransa byashyize umukono ku masezerano y'inguzanyo ya miliyari hafi 97 z'amafaranga y'u Rwanda azafasha kuvugurura no kwagura ibitaro bya Ruhengeri. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi Nshatusabe yagaragaje ko kwagura ibitaro bizajyana no kubyongerera ubushobozi. Ya masezerano dusinyiye uyu munsi ntabwo ari ukuvugurura gusa ibitaro, ni ukwagura ibitaro no kongera ubushobozi bwabyo, ubushobozi bwabyo mu nyubako, ubushobozi bwabyo mu bikoresho, ubushobozi bwabyo mu bantu bazakora muri ibyo bitaro. Twavuze ko hagiyemo n'uruhare runini rwo kwigisha abaganga. Tuva rero kuri twari amahirwe cyane cyane ko nanone iyo ugiye kureba aho ibitaro biherereye biratanga serivisi hafi ku ntara ebyiri, intara y'Iburengerazuba n'intara y'Amajyaruguru. Ariko noneho by'umwihariko n'ibihugu duhana imbibi. Amasezerano yasinywe hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa kandi yakubiyemo n'izindi miliyari zirenga 21 z'amafaranga y'u Rwanda azashorwa muri gahunda zo kurwanya ubukene. Ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Afre yavuze ko ibi bitanga icyizere ko n'abandi bafatanyabikorwa bazashyigikira bene izi gahunda zigamije iterambere. Ni ingenzi cyane ko byose bidaharirwa umurwa mukuru, ahubwo bigakorerwa no mu nzego z'ibanze. Izo miliyoni 16 z'amayero rero zinunganirwa n'inkunga y'ikigo cy'iterambere cy'Ubudage twagereranya n'iki cy'Ubufaransa. Hari kandi n'igihugu cya Luxembourg. Tukizera rero ko n'abandi bafatanyabikorwa b'u Rwanda bazakomeza muri uwo mujyo bagakorana na Minaloke na Roda. Uburyo bwihuse kuko ubuzima bwabo burimo kujya mu kaga. Ni mu gihe baturi iki moteri bakomeza kugaragaza ko ikibazo cyabo bashyigije ku nzego zitandukanye ariko na n'ubu kikaba kitarakemurwa. Hagati aho ngo bakaba baraje baratubariye isazi murazibona nazo urazibona ku munwa na yeye namwe murabibona, ntabwo ari ibintu bihishika cyangwa ngo ni ibintu byiherereye. Ubwo baraje kugira ngo batubarire tuvanga hagiye gushira hafi imyaka igeze mu ndabona n'imvura iyiguye aho bamenye iyo myanda nyine igishoka iza muri twebwe mu baturage. Hagati aho ngaho ibintu bigendanye no kurya kunywa aba ari ingorane, ni ukwihisha, ni ukwikingakinga, aba ari ibibazo. Twikinga muri supanete kuko niyo icyo gikoresho supanete bayituzaniye bakugira ngo iturinde imibu mu gihe cya nimugoroba turyamye, ariko twe dusigaye tuyikoresha twikinga n'amasazi. Twarabariwe hashize imyaka ine natwe twaheze mu gihirahiro, hariya hari kunyambu nini cyane igiye gucurika rwose, niyuzura dufite ubwoba ko izaducuramaho, nabwo abana bahanyura ariko tuba dufite ubwoba. None bamaze kutubarira bakishyura umuntu umwe, babiri, batatu, rero tukibaza tuti imyaka tumaze ntawatera igiti, ntawakora umushinga wa poroje wamara igihe, nta kintu tuba tubamukere gato. Reba amazi arimo kudushwenyukana, ntawafata amazi, dore amazi ahari hariya amatiyanyuza, ubu ntabwo twashobora gukurura amazi ngo tuyajyane mu ngo. Twibaza se icyo gihirahiro tubamo ntibaterwa n'iki kuba batatwishyura. Uburyo kidusatira rero aho bakibanjije mbere kiruzura, bakagomeza bacukura ibyobo, ibyobo buhoro buhoro bamena imyanda ituruka mu musarane mu mujyi wa Kigali. Reba aho bageze ngo hari imashini mu gugira
ibi byose nibyo birimo aha ngaha byuzuye ibi byose ni iki kibazo cy'ikimoteri cya Nduba abadepite bagize komisiyo y'ubutaka ubuhinzi ubworozi n'ibidukikije bakigejeje ku nteko rusange y'abadepite bagaragaza ko ari ikibazo gihangayikishije imiryango kuva leta ibonye ko batatura na kiriya kimoteri ikabona ko byihutirwa bagomba kuhava uwo mwanzuro warafashwe icyo gihe itegeko dufite rivuga ko byibuze misitarenze ijana na makumyabiri bagomba kuba bahawe ingurane none turavuye muri 2021 tukagera muri 2024 proposal ni kwivuga nyakuba speaker ndabona hatarimo guha ubwihutirwa bukwiye kino kibazo kuko icya mbere nimo inzego zose zemeranya ko ubuzima bwabo bwaba buri mu kaga bakomeje kuba hariya ntabwo numva impamvu byatwara indi myaka ibiri hari hakenewe rero gutanga uburyo burambye uburyo wenda navuga urugero uburyo iyo myanda ishobora gukoreshwa aho yajugunywaho kugira ngo dukomeze twongere ubutaka bujugunywamo imyanda ahubwo iyajugunywa hariya ikaba yabyazwa umusaruro noneho yamara kubyazwa umusaruro imyanda ntihinduka ikibazo ahubwo imyanda igahinduka igisubizo reba 2012 hashize imyaka ingahe imyaka 11 aba baturage batari bimurwa bagaragaje ku kibazo ari ingengo y'imari ariko se kuki batagerageje nibuze ubwo ndagira ngo mbaze komisiyo ko babasobanuriye kuki nibuze batagiye bagerageza ngo buri mwaka w'ingengo y'imari bagende bimura bake bake ubu ntibari kuba bararagije kwimura aba baturage bose ngewe ntibari uko tuba no muri komisiyo y'ingengo y'imari iki kibazo ntabwo bigize batike tugaragariza kuko iyo umujyi wa Kigali utugaragarize ko hari ikintu cyihutirwa nko muri komisiyo natwe tubiganira na Minecofin kugira ngo biba byihutirwa bikorwe kuko baba babitugaragariza nk'ibibazo bikomeye mu rwego rw'ubutabera muri iki cyumweru havuzwe inkuru yitabwa muri yombi ry'abayobozi barindwi bakurikiranyweho kunyereza amafaranga y'ingurane yaragenewe abaturage bo mu karere ka Rulindo nk'uko umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Thierry Murangira yabitangarije Radio Rwanda RIB yafunze abayobozi barindwi harimo abayobozi bane bakora mu karere ka Rulindo na batatu bahoze bakora muri ako karere abayobozi nabo bakurikira hari Bizumuremyi Albashir wahoze ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rulindo ubu akaba ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Muhanga Muhanguzi Godfrey wahoze ari umuyobozi ushinzwe imirimo rusange mu karere ka Rulindo ariwe DM ubu akaba ari umuyobozi w'imirimo rusange mu karere ka Huye Kanyangira Inyasi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rulindo Mugisha Denis umuyobozi ushinzwe umutungo n'ubutegetsi mu karere ka Rulindo uzwi nka DAF bavugirije Juvenal umuyobozi w'ishami rishinzwe ibikorwa remezo n'ubutaka mu karere ka Rulindo Niyo Niringiye Felicien wahoze ari umuyobozi w'ishami rishinzwe ibikorwa remezo n'ubutaka mu karere ka Rulindo ubu akaba ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa remezo mu karere ka Gicumbi Kurugi Bwami Celestin umucungamutungo w'akarere ka Rulindo aba bose bakaba bakurikiranwa kunyereza amafaranga y'ingurane yagenewe abaturage bo mu karere ka Rulindo bahawe na leta igiye hubakaga umuhanda rw'intare gitanda muvumo mu mwaka w'2021-2022 bakaba barakoze ibi byaha mu bihe bitandukanye aho kugeza ubu iperereza rimaze kugaragaza ko hishyurwaga abantu babaringa cyangwa abatari bagenewe ingurane ndetse hakaba hari n'abishyurwaga inshuro ebyiri ibikorwa bakekwaho bakaba barabikoze mu bihe bitandukanye bikaba bigize ibyaha bibiri byo kunyereza umutungo guhimba guhindura cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano abafashwe bafungiye kuri sitasiyo za RIB ya Shyorongi Rwezamenyo na Kimironko mu gihe dosiye zabo ziri gutunganywa kugira ngo zishyikirizwe ubushinjacyaha aho ni naho dusoreje iyi gahunda tubashimirwa mukomeje kumva Radio Rwanda